Alo? Alo? Yego. Ni njyewe. Ni weho nde? Nyakise mama. Nyakise, bite byawe? Ni byiza. Umeze neza? Yego. Iyi nimero mpamagaje se ni iyande? Ni umwana unije telefone. Telefone se ku banyeshuri biremewe kuzitunga? Oya, ntabwo byemewe. Muri make ubu ngubu ufite ramvoye ku gutwi kwawe, niko Nyakise? Uri muzima? Nk'ubwo koko bayigufatanye wataha umbwira ngo iki? Ntabwo bayimfatana, mba ndi ahantu hihishe. Mu kigo se mugiramo ishyamba? Oya. Wihishe he rero ubwo, ntiwatorotse? Oya, ndi mu kigo kuri toilette. None se umpamagariye iki? Nyine mama, amafaranga yanshiranye. Ubwenge bwe ntiburashira? Oya. None se ubwo wambwira gute ko argent de poche 10,000 naguhaye uyimaze mu cyumweru kimwe umaze ku ishuri? Mama, nanjye sinzi ukuntu yashize. Ntabyo uzi? Ngaho iyo telefone yiha umuntu ubizi abinsobanurira. Indezi? Indesi, nta n'isoni. Ayo mafaranga ndashaka kumenya wayakoresheje iki. Nyine mama, nageze ahangaha ipantaro ihita icika hagati y'amaguru. Urangije utugura izindi ebyiri 10,000? Oya, nahise nyidodesha senyisi. Ibindi 9500 bisigaye birigitira he? Nibyo ngiye kugusobanurira, mama. Umbabarire, mu bisobanuro byawe ntihazemo ijambo ngo baranyibye. Ntarirazamo. Ariko se ubundi ubaye amasaha abandi niba ari mu ishuri, wowe uraho ubwera bwera? Oya, turi muri lunch. Wowe wiyirije, ntabwo urarya? Navuyeyo. Nyine mama, 9500 byari bisigaye nafotojemo syllabus ya module nshyashya turi kwiga. Wayifotojemo angahe? 3000. Kuki utatiye abandi maze ngo ubyandukure mu ikayi? Mama, ariko uzi ko iyo syllabus ifite page 400? Ntabyo nari nzi, mbimenya aka kanya ari wowe ubimbwiye. None se ishuri ryose ryarafotoje? Wapi, hari abari kuzandika. Kuki utari umwe muri bo? Niko ntibazajya babaha note zose ukazifotoza, amakaye na bike nakuguriye uzajya ubikoresha iki? Nabyo ndabikoresha. Iki nyine? Kora ibyo nkubaza. Ngewe nkoherereza amafaranga yo gufotoza ujye uhora ufotoza, nawe aka kanya uhita wohereza ayo makaye na bike wari kuzajya wandikisha izo note? Oya. None se ko wumva nyine kwandika nk'abandi byakunaniye, ngire nte? Nzajya ngerageza. Kuri minerval 200,000 tukwishyurira, uri kumbwira ngo uzajya ugerageza? Nzabikora. 6500 byo byahise bishira gute? Nagiye mbirya muri kantine. Ariko iyo kantine yanyu ni resitora, banabaseriva inkoko n'amafiriti? Oya, kubera Nonse ubwo 6500 wabiryagamo iki muri kantine byahise bituma ashira? Ni bya bindi bisanzwe. Bisanzwe ibihe? Amata, amandazi, capati, imineke n'utundi tuntu turi aho. Ngo turaho disi, tumaze imfura ya beneri mu cyumweru kimwe. None se mama, si wambwiye ngo nzajye niyitaho? Kwitaho nakubwiye se no kwirirwa ubyagaguzwa? Ko kwitaho nakubwiye ari ukugendera kure amakosa, ukiga ushyizeho umuhate. None se nakwiga nshonje? Muri refe ntabwo murya se? Mama, kiriya kiwunga sinazajya nkirya buri munsi. Ariko urumva ko ari ikiwunga atari ikirunga, kiraribwa? Yego. Hari ikibazo kigutera? Yego. Ikindi? Iyo nakiriye ntagiye muri kantine nirwa n'umunabi. Muri make wanakiga ntibyinjire. Ejo mu gitondo uzaza n'imodoka ya mbere izaza i Kigali. Ishuri rivuyemo kuko utarishoboye. Umva se nyine mama. Mbiswa mbiswa. Umva nyine nkubwire. Urambwira iki ntumvishe? Ahubwo reka nze mbibwire so, ejo uzahagere bizana kwiteguye. Mama. Cye. Mana yanjye! Uwo yari Nyakise. Iyi gari ikaba ari kuntesha umutwe, Mana yanjye. Abana niko babaye. Ahubwo se ugira ngo Gahanga we mbere y'uko nza hano ntiyari yampamagaye? Nawe agusaba amafaranga? Reka reka, yansuhuzaga ambwira ko ankumbuye. Abandi bana, iki cyo ntigishobora kumpamagara kinsuza ngo birangire gutyo. Birangiye ijambo amafaranga ryinjiyemo rwose ngo inzara iramwishe. Ariko se inzara y'abanyeshuri aka kanya ko kurayibagiwe, Latifa? Oya, abana b'imyaka irakabije. Noneho Nyakise wewe ntaramenya ko ikigo yigaho gihenze, ngo anatugiriye umuhe tukaba ababyeyi bamwishyurira. Ariko rero kiriya kigo cyabo uko genda nako cyigisha. Kirigisha rwose, kuko n'abana babo batsinda ku kigero kiri hejuru. Ikincanga n'ukuntu kino gihungu cyanjye cyo wagira ngo abandi biga gisinziriye. Nanjye bijya bincanga aho bipfira, kuko Gahanga ajya ambwira ko iyo yagiye kumureba muri classe ye ugasanga ari kwiga rwose yakataje. Kiba kijisha ni igitekamutwe, ariko menya Nyakise utamuzi. Alo? Mwiriwe neza, mama Gaha. Mwiriwe neza. Amakuru yanyura? Amakuru ni meza. Muri bande ko ntabamenye? Ni Yakse. Ngo nde? Ni Yakse. Nyakise, amakuru? Amakuru yanjye yo ni meza, ariko ay'abandi yo si meza. Ushatse kuvuga iki? Kuko naguhita ubyumva, mama Gaha. Gahanga ubu tuvugana ararwaye, ararembye, yenda gupfa, ari kuruka amaraso. Mu izina rya Yesu! Si wambwiye ko mwavuze mutubwira ko ameze neza ara? Wumve ngo ni nanjye umurwaje muri dortoir. Komeza umuvugishe twumve icyo ashaka. None se yafashwe ate? Ngo yatangiye aribwa mu nda, agira ngo ni inzoka bisanzwe, atangazwa no kubona arutse akaruka amaraso. None nubwo byatangiye uyu munsi? Amaze iminsi 3 yose. None se kuki mutagiye kwa muganga? Kwa muganga se animateur wacu ukuntu ari umugome, yaguha uruhushya kereka wapfuye rwo kujya kugushyingura. Ye, burya se ko icyo kigo cyanyu nabonye abayobozi bose bita ku binura? Buriya bari uburyarya kugira ngo babereke ko niyo mudahari batwitaho neza. Sha, niba ari ibyo kanihamagarire directeur. Ariko rero mama Gahanga, urasetse. None se ugira ngo animateur hari directeur? Reka reka, shwi, bose ni kimwe. Kuko erega mu nama bakora baranzura bakavuga ko mu cyumweru tugiye kujyamo hagomba gutangwamo impushya umubare runaka. Iyo rero uwo mubare ugeze, sha, niyo wanaruka igifu bakwima. Uruhushya bakubwira ko barambiwe ibintu mwikora. Ye baba we, none se ubu koko tubigenze gute? Wowe wanyohereza amafaranga nkamwijyanira kwa muganga, kuko aho kugira ngo apfire ahangaha ngiye banyirukana pe. Basi se yari kubasha kuvuga? Kamubyutse agerageza, uretse ko kubera kuruka buri kanya umuhogo wabaye ibisebe sha, rwose ijwi gusohoka biri kugorana. Nyagasani, umwana wanjye arapfuye. We Gahanga, we Gahanga, byuka uvugishe mama, baragushaka. Byuka, mama baragushaka kuri telefone. Ndi kuvuga nkababara sha, rwose umuhogo ni danger, sinzi niba ari bubashe kuvuga, rwose byanze. Reka nze mushyireho nka 15 umujyane kwa muganga, ushake n'utuntu mugurira arye. Nta kibazo mama, ni kuri ino nimero. Uretse gukupa, nze mbikore ntukupe. Nta kibazo kabisa. God no make mistake when he make me jump. Niko sha. Mama yangu, game over. Ngaho zana ino telefone te tuzamukana kuri biro bagusinyira ibigukwiriye, ariko banza uvugane na mama wawe da, ari kukumva. Mama wanjye? Eh, nawe yakumvaga guhera kare kose, ari kumwe na mama Gahanga. Nyakse, noneho nutaha. Nutaha ahangaha, ushaka ahandi hantu utaha. Hehe ubwo handitse mama? Muri uwo muhogo wa Gahanga watubwiraga wuzuye ibisebe.